Wagiye we Rukara Ruka bana bamaze kugira agasuzuguro kenshi. Rukara Karame papa. ariko washakaga ntangaza amatangazo ko wabuze. Nk'umuntu aguhamagaye iminota 30. Erega bino bijumba utugaburira ntabwo byatuma umuntu asoreshwa ngo byumve. Navugaga ahubwo n'unyumva. Utanze abahindura mu by'amateke. Bugwite. Amateke kandi imbuto n'ibijumba papa ntabwo yaturambiye ndando umuntu agiye igifu kirasya nkaninya amaraso. Ko wabonye icyuri. Ndaninya bikanga. Ahubwo kabanze mu mareko akwavuza. Amujo wambwira. Papa ngo wanshaka. Ushakaga yita. Ndakumva. Cyo umuntu aguhamagaye iminota 30 nkita. Na biri kibazo cyane ngo ko namiraga bikanga. Ijwi kana gusohoka. Ariko ndi kumva ngo amanota yasohotse. Amanota yarasohotse. Yarasohotse papa. Wabonye angahe? Amanota? Twebwe babareye kuri brigade. Zingahe? Minisiteri ntiyabihinduye ikabihindura amanota. Papa ashobora kuba ari amanota. Ariko nazanye 15. Brigade? Amanota 15 wazanaga ngahe? Twe tukiga twari abahanga. Papa natwe turi kwiga ku gihe cyacu turi abahanga. Isi wabonaga amanota 2 wasengaga. Njye nari nazanye rimwe n'icyo ndabyibuka icyo gihe hari nko muri 74. Ubwo bagukoreraga iki wanyu? Kandi wabaga watsinze mu murenge wose. Ndabyibuka uwo munsi ninjye wari wasohokeye akarere kacu n'umuntu wabonye amanota menshi. N'abajoroje baseruka. Wotsinda papa n'ukuntu nkuzi. Hangane papa. Ibintu mba Tugiye tuvuga ibintu biri seriye papa. Nyine papa niba uri kumpugura nkugura mu buzima. Abiri mu murenge wose bakakugira uwa mbere. Ujorisha akamaro iki? Yumve gutyo abiri y'ubu ngubu. Iki gikobwa se? Mwana ireke ibintu by'abakobwa. Papa itabibyana ndagace. Papa nyine akana shawo gusaba. Nta kibazo ngiye. Abonema yashize. Ngo iki? Abonema yashize. Kuva kuri byo bakoze. Papa mama kazi igise cyanjye igise cyo kugura bono kikibaho se nimba yarantumye ku gise cyanjye nawamenya igise cya bono urajya ungurira bono cyangwa utaye wanyu hano ni iwacu Ngiye mu kanga wa cyane. Ngiye mu hambere papa muhambere Tamanota ngahe? nata Nagushaka kubihinduka. hariho n'ibice bitanu. Ibyo bitanu byose wa mwana komereza aho ngaho rwose. Abono muzabona mu myaka 20 kuyigurira. Papa ibintu sinabyemera ugomba gukora ibintu bibiri bizima sibyo kumvikana. Uramwana wo kwa Karisa samugurira bonoma akamugurira Abona amanota ngahe? 12 yose. Usika amanota 2 yose mbaramurushije ikintu barakoresheje arya 12 na 15 menshi naya. Papa ize kugiye cy'abasinze ndagaso. Urumva araya. Yesu Umwana abona 12. anyumva. Nibe ko rimwe ari ibanza kabiri gakurikira. Kwitega wabarimbura. Papa nyine ikintu nshaka kuvuga. Wowe urebye saa 5 na saa 6 ni ze saha ndende. Jumbaza ubusa. Papa uretse arakambuye kwere. Bana amaze kunanira. Gira vuba. Yawambwira. Ubu ngubu ntabwo uzongera kureba televiziyo. Abonoma ubyibagirwa. Kandi ngo ngubwo nyine turanazarangizanyije. Wa mbere n'ejo bundi. Izirindwi. Basha ibintu uri kwigira muri papa. Few moments later. Mameze
kongera kureba filime ngo birabaye kantangire nona match ya Arsenal iratangiye iri gutangira kuri bema Arsenal nubwo ntabifana byo kwirera kamamagare muganga esuwe ukaramozeho ruka Wana nahageze ndaje ndi kubona no ku gipangu wahageze rero nsanga hano mu nzu dararandembanye umwana ameze nabi cyane naje nahageze da turamubaga se cyangwa papa w'umwana shadde ibintu bireke asanze arwara iki umwana wanjye kumureba asanze arwara mu kigeretseho n'agakobwa kamutesha umutwe nta buryo wamusuzumira akantu karadufasha turamubaga cyangwa hari n'akandi nanibagiwe hano gasaramu ndebera none ngo cyo ntagasiramu hano yaje birakaze n'uburetse reka tumusuzume turebe ikintu arwaye mugabo ndabona uyu mwana wawe nta kindi kintu arwaye atari kugukubita urushyi umwana urembye gutya ashobora kumubita urushyi mugana urarengereye rwose uretse urushyi n'ingumi nayigukubita mbere kurwaye ndumiwe kabisa